Imidugudu ya Kazirankara ni ya Nyundo yubatse mu turere twa Nyabihu na Gakenke ni imidugudu yubatswe ku buryo bw'iterambere ku buryo ikibanza kimwe cyubatsemo inzenye ni imidugudu yatujwemo imiryango ijana n'umunani bahereye kwikenye kurusha iyindi Mukeshimana Dansira n'umwe batujwe muri iyo midugudu aravuga ko yaramaze imyaka myinshi ataba mu nzu y'amabati yewe no gucana umuriro w'amashanyarazi ndetse no kuzimya byaramugoye cyane kuva muri 1977 Nashatse nagiye mu nzu bwa mbere nshatse nshaka mu manegeka ntabwo cyatwe tuza manegeka icyaricyo bibaye manegeka ko Perezida wa Repubulika zenu tumenye ngo manegeka kera wabaga tuye mu nkangu yamutwara nijoro baraduka bagasanga umuntu aho hari bakicecekera umuntu agapfa bagaheba ubwo nabayeho gucyo kuvuga 77 kugera uyu munsi nabonye umudugudu namaze amezi atatu harimo amashanyarazi mberaho Chanya ka nuzi harimo hazi uko aho nahera byarahe ryaka kwibuka kuri zimya byandi perezida wavuze byarahe ryaka umuntu yabicanyirira ryaka kuko ntamenye ko ndari zimya ibyo byose nabyo ni igitangaza turanezerewe perezida wa Repubulika arakabaho arakaramba igihe n'imbura gihe murakoze Ibitaro byashyira byubatswe ku nkunga y'ingabo z'igihugu bizajya byivurizwamo abaturage bagera ku 200,000 baturutse mu turere dutanu tw'intara eshatu. Aka ni agace karindiri y'abacengezi. Abacengezi basenye ibikorwa remezo, imihanda, amavuriro ndetse bica n'abantu. Mu ijambo rye umukuru w'igihugu wari wifatanije n'abaturage bo mu turere dutanu ubwo hizihizwaga umunsi mukuru wo kwibohora ku nshuro 23. Umukuru w'igihugu yabibukije ko kwibohora ari kwibohora abayobozi babi ndetse n'ibikorwa byabo byo kwikiza ubuyobozi bubi rero n'abayobozi babi byo byarabaye byarakozwe mu myaka yabanje mbere y'imyaka 23 tubara kugeza ubu byarakozwe byasigaye nibyo muri imyaka 23 twizihiza nabyo byagiye bikemuka umukuru w'igihugu ashingiye ku cyizere cy'ibyagezweho afite icyizere cy'uko amajyambere azagera kuri bose kubera ko tumaze kubona ibishoboka n'ukuntu bishoboka kubera ko tumaze kugira ubuyobozi bwiza dufite politiki nziza buri wese abishingiyeho yakuba ku buzima bwe uko tubyifuza dufatanije tukubaka igihugu cyiza kitubereye twese uko tukifuza Ibikorwa remezo byiganjemo kubaka amavuriro ndetse n'imidugudu y'ikitegererezo yatujwemo abakenye kurusha abandi kubaka imihanda no gusana ibiraro byakozwe hose mu turere tugize igihugu. Ibi bishimangira intero y'uko urugamba rwo kwibohora atari urw'amasasu ahubwo ari urwo guharanira iterambere kandi rikagera kuri bose. Tito Dusabirema, Royal TV mu karere ka Nyabihu.